Muri video y'uyu munsi ngiye kubereka ukuntu wateka umuceri mu rugo mu buryo buri special. Uyu nguyu rero muri kubona ni umuceri. Umva nuwuteka mu rugo inshuro imwe uzahora uwukumbura. Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nizere yuko mumeze neza, nanjye rero meze neza, ndashima Imana. Niba uri mushyashya kuri Rede TV show, ngewe nitwa Rede, nguhaye ikaze. Niba nawe uri umusangwa, nongeye kuguha ikaze. Niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe, please ndagusabye uyikore kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye.
Iyo ubirangije byose rero ubishyira ku ruhande ukareka bikabanza bigahora. Thank you.
Guys, mwabonye rero utu tuntu ukuntu nadukoze. Niba wadukunze nawe uzadukore mu rugo, uzadukunda cyane. Ikindi niba ufite abana uzatubakorere, bazadukunda cyane. Mwakoze kubana nanjye muri video y'uyu munsi. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza. Tuzongere duhurire muri video itaha. Ndabakunda mwese. Ciao ciao.